tumaze kugera ku rwego rwiza mu iterambere ry'imibereho kandi ibikorwa birivugira. Twahinduye umuryango izingiro ry'imibereho myiza, tugira uruhare rwo kuganiza abana, kubaka icyizere mu rubyiruko, ndetse numva ko nkwiriye no gukomeza, kandi twize kwihangira imirimo, duteza imbere urubyiruko, kurera ndetse no kwita ku mikurire y'umwana. Ariko inzira iracyari ndende, turigira ku mateka y'ejo hashize, twubaka ejo hazaza, kuko ejo si kera. Kurikira ikiganiro Ejo si kera, umenye amakuru, amasomo n'ubumenyi ku ngingo zirimo ubuzima bw'imyororokere, kwiteza imbere ku rubyiruko, kuboneza urubyaro, imibandire y'umuryango n'izindi ngingo. Ibi biganiro mubitegurirwa n'umuryango Imbuto Foundation. Ejo si kera. Twishimiye kongera guhurira namwe kuri iyi mirongo, nshuti mudasiba kudukurikira. Tubashimiye ko murimo kutwumva kandi tubahaye ikaze mu kiganiro Ejo si kera. Ikiganiro cy'umuryango Imbuto Foundation ndetse n'abafatanyabikorwa bawo rukaba urubuga tuganiriramo ingingo zose zirebana n'imibanire y'abagize umuryango, imikurire y'abana bato, kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, inda ziterwa abangavu, kwihangira imirimo n'ibindi. Mu kiganiro cyacu giheruka twaganiriye ku biyobyabwenge mu rubyiruko. Twavuze ibiyobyabwenge icyo ari cyo, uko bikoreshwa, uko bibatu bikoresha ndetse n'ingaruka bimugiraho. Muribuka ko twavuze ku ngaruka bigira ku buzima bw'uwabikoresheje, haba mu kumutera uburwayi busanzwe ndetse n'uburwayi bwo mu mutwe. Muribuka tuvuga ku ngaruka zirebana n'amategeko, aho gukoresha ibiyobyabwenge ndetse no kubicuruza bihanwa n'amategeko y'u Rwanda, bigahanishwa igifungo ndetse no gutanga ihazabu. Muribuka tuvuga kandi ku ngaruka zirebana n'imibanire, aho uwabaswe n'ibiyobyabwenge atakaza ubushobozi bwo kubana n'abandi, ahashobora guhora ateza amakimbirane mu bandi, rimwe na rimwe akayateza mu rugo, bikaba byanavamo ihohotera rikorewe mu rugo. Ngingingo tujye kuganiraho mu kiganiro cyacu cya none. Ihohoterwa rikorerwa mu ngo. Turaza kuvuga ku byiciro by'iri hohoterwa. Turavuga urwego iki kibazo kiriho mu Rwanda. Turavuga ingamba zafashwe mu kugikumira no kukirwanya. Turavuga uburyo bahohotewe bafashwa ndetse n'uruhare rwa buri wese mu gukumira iki cyaha. Tubashimiye ko mugiye kubana natwe. Nitwa Ismail Mwanafunzi. Tubahaye ikaze. Mu Rwanda, ihohoterwa rikorerwa mu ngo cyangwa se mu miryango risobanurwa n'itegeko nimero 59 akarongo kaberamye 2008 rikumira kandi rigana ihohoterwa iryo ari ryo ryose rishingiye ku gitsina. Ni igikorwa icyo ari cyo cyose gikorerwa umuntu, haba ku mubiri, mu mitekerereze, ku myanya ndangagitsina no ku mutungo, bigakorwa kubera ko ari uw'igitsina gore cyangwa se uw'igitsina gabo. Icyo gikorwa kimuvutsa uburenganzira bwe kandi kikamugiraho ingaruka mbi. Iryo hohoterwa rishobora gukorerwa mu rugo cyangwa se hanze yarwo. Twebwe tugiye kuganira kuri rikorerwa mu rugo, kubera ko ryo rishobora no gukorerwa abana, abagize umuryango cyangwa se undi muntu wese uri mu rugo. Mu mwaka wa 2019 hagati y'ukwezi kwa mbere n'ukwezi kwa 11 mu rwego rw'Igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB, hakiriwe ibirego 519 by'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ryiganjemo iryakorewe mu ngo. Byiyongereho ibirego 100,000 ugereranije n'umwaka wari wabanje, kubera ko mu 2018 byari 4,427. Hagati y'umwaka wa 2017 n'2019 muri iyo myaka habarwa abana 2,614 bahohotewe. Ihohoterwa rikorerwa mu ngo rishobora kubaho ridashingiye ku gitsina. Ni ukuvuga ko mu muryango umuntu ashobora guhohoterwa atari uko ari uw'igitsina gore cyangwa se uw'igitsina gabo, ahubwo wenda agahohoterwa kubera ko afite ubumuga cyangwa se ubundi burwayi, kubera ko ari umwana, kuko ari umukozi wo mu rugo, kubera ko ari umunyantege nke cyangwa se izindi mpamvu. Uyu muntu ashobora gukorerwa ihohoterwa rikorerwa ku mubiri, nko gukubitwa, gutwikwa, gukomeretswa n'ibindi. Ashobora kandi gukorerwa ihohoterwa rikomeretsa umutima, nko gutotezwa no kubwirwa amagambo mabi, gutukwa n'ibindi. Ashobora nanone gukorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina, nko gufatwa ku ngufu, gucibwa cyangwa se gukomeretswa bimwe mu bice bigize imyanya myororokero, cyangwa se agakorerwa ihohoterwa rishingiye ku mutungo, nko guhuguzwa ibye, gukora adahembwa niba ari umukozi,
kwamburwa uburenganzira ku mutungo afiteho uburenganzira niba ari umugore, umugabo, umwana cyangwa se undi wundi. Ngaya amoko y'ihohoterwa rikorerwa mu ngo. Ingaruka z'ihohoterwa rikorerwa mu ngo ntabwo zigera ku warikorewe gusa, ahubwo zigera ku muryango wose muri rusange ndetse no ku gihugu. Nk'urugero, umwana ukuriye mu rugo ruhoramo intonganya aba afite ibyago byo kuzaba igikange cyangwa se agakura nawe ashaka guhohotera abandi bitewe n'uko atatojwe ko uri umuntu afite agaciro. Ngiyi impamvu Leta y'u Rwanda yashyizeho politiki yihariye yo gukumira ibyaha by'ihohoterwa rishingiye ku gitsina, irikorerwa mu ngo n'irikorerwa abana. Urwego rw'Igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB ni rwo rushinzwe kugenza no gukumira ibi byaha mu rwego rwo gushyira mu bikorwa iyi politiki. Ibiyikubiyemo twabibajije umunyamabanga mukuru wungirije w'urwego rw'Igihugu rushinzwe ubugenzacyaha, Madame Isabelle Karihangabo. Ni ibyaha bifite uburemere bukomeye kuko bigira ingaruka zikomeye atari ku muntu ku giti cye ariko no ku muryango ndetse no ku gihugu muri rusange. Niyo mpamvu rero bihabwa uburemere bukomeye. Akaba ari nayo mpamvu hashyizweho politiki y'igihugu yo kurwanya ibyo byaha. Iyo politiki ikaba igaragazamo nyine uburemere Leta iha ibyo byaha, ariko ikaba inagaragazamo ibindi bintu byinshi bitandukanye. Icya mbere nyine yemeza yuko icyo ari icyaha gikomeye, ikanagaragaza uburyo kibangamiye sosiyete ndetse n'ejo hazaza h'igihugu cyacu. Inagaragaza uburyo sosiyete ikwiye kwitwara mu kurwanya ibyo byaha, Abanyarwanda bakwiye kubirwanya, ikagaragaza n'uburyo inzego zose za Leta zikwiye kugira uruhare mu kurwanya ibyo byaha. Ni ukuvuga ngo iyo politike isaba inzego zose za Leta kwita kuri ibyo byaha mu rwego rwo kubirwanya ndetse no kubiha umwanya uhagije muri gahunda zabo zose. Ihohoterwa rikorerwa mu ngo rishobora gukorerwa ahantu hatandukanye mu muryango, haba mu ngo z'abashyingiranywe byemewe n'amategeko, iz'aba bana batarasezeranye byemewe n'amategeko, mu muryango umwe mu bashyingiranywe yashatsemo, mu ngo z'aba bana batarashyingiranywe n'ahandi mu miryango. Agatabo tumenye ibirebana n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'amategeko arirwanya kanditswe n'umuryango Haguruka, kagaragaza ko ihohoterwa rikorerwa mu muryango rigira ingaruka ku muryango mugari wose. Ni ingaruka zirimo inzangano hagati y'abagize umuryango no gushaka kwihorera, gutakaza amafaranga kugira ngo bite ku bagizweho ingaruka n'iryo hohoterwa, ibi ngibi bigateza ubukene. Abana bakurana umuco w'ihohotera bikazabaviramo guhohotera abandi bamaze gukura, guta igihe mu manza zituruka ku ihohoterwa n'umwanya wo gukorera ingo zabo ngo biteze imbere mu gihe bahamagarwa gutanga ubuhamya ndetse no guherekeza uwakora ihohoterwa. Hari kandi umutekano muke mu gace karangwamo ihohoterwa, kudindira mu mibereho rusange no mu bukungu ndetse n'ibindi. Ibi byongeraho ibihano biteganywa n'amategeko ku wakoze iki cyaha. Ikindi kandi umuntu uzwiho guhohotera abo babana ntabwo afatwa neza mu muryango mugari ndetse hari n'aho ashobora guhabwa akato. Hari iteka rya Minisitiri w'Intebe nimero 00/03 ryo ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2012 rigena uburyo inzego za Leta zikumira ihohoterwa rishingiye ku gitsina, rikanagena uburyo bwo kurengera uwahohotewe. Iryo teka ritegeka inzego z'ibanze gutabara byihuse no gufasha abahuye n'ikibazo cy'ihohoterwa, gushyiraho uburyo bwihariye bwo guteza imbere abaturage b'amikoro make mu rwego rwo kubarinda ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyangwa se irindi ryose, gushyiraho uburyo buboneye bwo guhuza amakuru ku ihohoterwa, kwibutsa buri wese kwirinda imvugo n'ibikorwa bigaragaramo ihohoterwa iryo ari ryo ryose hifashishijwe ibitangazamakuru bya Leta, kwinjiza muri gahunda y'amasomo y'amashuri mu byiciro byose inyigisho zerekeye uburenganzira bwa muntu, uburinganire no kwirinda ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'ibindi. Bitewe n'uko ihohoterwa rikorerwa mu ngo rishobora kugira ingaruka z'ako kanya zirimo n'urupfu, abantu basabwa gutanga amakuru ku gihe ku ngo bazi ko zibana mu makimbirane cyangwa se kuho bazi hari umuntu uhohoterwa. Hari imirongo ya telefone itishyurwa yo guhamagara. Hari umurongo wa telefone w'urwego rw'Igihugu rushinzwe ubugenzacyaha muri rusange ariwo 166. Uwagira amakuru yose afitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyangwa se rikorerwa mu ngo washobora guhamagara 35512. Uyu nawo ni umurongo utishyurwa ufasha abantu gutabarwa vuba. Ushaka ubufasha bwa Isange One Stop Center we yahamagara 3329, nawo ni umurongo utishyurwa, cyangwa se ukaba wahamagara 116 igihe cyose ushaka gutabariza umwana wahohotewe. Ibi byose biri mu rwego rwo gukumira ko iri hohoterwa riba kugira ngo hirindwe ingaruka zikomeye zishobora no kuba mu rupfu.
mu birebana n'uburenganzira bwa muntu uyu munsi bwibasiwe n'ibyaha birimo iki cy'ihohotera ndetse n'ibindi by'inzaduka birimo n'icuruzwa ry'abantu nibyo uyu munsi abantu baracuruzwa hirya no hino ku isi ngingo tuzaganiraho ubutaha ntimuzacikwe ibi biganiro usibye kubikurikira kuri radio mushobora no kubikurikira ku rubuga rwa YouTube kuri chaîne ya Imbuto Foundation reka tuzahurire kuri iyi mirongo ku munsi nk'uyu mu cyumweru gitaha nitwa Ismail Mwanafunzi ndabashimiye ibi biganiro mu bitegurirwa n'umuryango Imbuto Foundation ejo si kera.